hano kuza kunsohora nge nafite aho kugiza isa iwacu ni mu majyaruguru mu karere ka Burera hahoze ari Kivuye niyo naba mfite abavandimwe uko no guterana amagambo hagati yabihoye iki Monica washakanye mu buryo bwemewe n'amategeko na Nyirimanzi Tadeyo batuye mu mudugudu wa Busasamana mu kagari ka Karuruma akaba ari mu murenge wa Gatsata Intandaro z'uko kutavuga rumwe no gushwana ngo nuko uyu mugore arimo gusohorwa mu mitungo yashakanye n'umugabo ngajya gukodesherezwa mu gihe hari imanza ziri mu nkiko aho barimo gusaba gatanya kibazo mfite umugabo wanjye Nyirimanzi Tadeyo nabanye nawe mu buryo bwemewe n'amategeko n'imbere y'Imana igihe kigeze 2014 nibwo twabanye 2018 nibwo yagaragaje ko hano watari iwanjye arantaragenda hano mpaba njyenyine naganye ubuyobozi nibwandenganura ariko ikibazo mfite nubwo narenganye hano narahatsindiwe kuba narahatsindiwe mfite umugabo wanjye Nyirimanzi Tadeyo yarahari bakaba bansohoje ibintu ubizi saha mfite simfite aho kujya Iwacu ni mu majyaruguru mu karere ka Burera mwaba nsaba BTN ko mwantabanura n'ubuyobozi bukangaragariza bukategeka umugabo wanjye aho kunshira mu gihe tutarakora ibyo bita divorce niturakora divorce ndacyari nararaga muri iyi nzu yarantaye abaturage bose barabizi ariko kuba nsohotse zisaha nafite aho kujya ako nakarengane ni hohoterwa rikomeye nkaba nsaba ko nkamwe abayobozi n'abahari mwatege ku mugabo wanjye Nyirimanzi Tadeyo mbonye ari kuyagusohoka none hakangaragariza ahantu njya kurara abantu kuza kunsohora nge nafite aho kugiza isa iwacu ni mu majyaruguru mu karere ka Burera hahoze ari Kivuye niyo naba mfite abavandimwe Ku ruhande rwa Tadeyo nakozwe kuba urubanza rukiri mu nkiko ndetse n'imyanzuro itari yasohoka kugira ngo habe habasha gukorwa ikijyanye no kugabana imitungo nk'uko biteganywa n'itegeko ngo kuko ubuyobozi bw'inzego z'ibanze bwamenyeshejwe biroroshye ko ngo yakodeshereza umugore we ngo ibindi bikazakurikiranwa nyuma twareganye mu nkiko uhera kuri ribo ya Gasata tujya mu rw'ibanza aratsindwa kubera ko uyu mutungo suwanje nuwabana namushatse asimbonye kugenda bapfuye n'usete nifanga mutungo mahano kandi risezeranye ibintu byaranditswe ku bana ubwo rero abonye ko ibintu bikomeye asohora muri iyi nzu nisohokamo ndagenda tumaze imyaka itatu tutabana Iki cyemezo cyafashwe na Tadeyo cyashenguye abaturanyi b'uyu muryango kuko bavuga ko ibi bidakwiye ahubwo akagombye gukurikizwa icyitegeko riteganya navuga ngo nk'uburenganzira bwa muntu abafitanye amakimbirane nta sano yindi bafitanye uretse kuba bakwicana namupangire icyo amupangira ajye kwishakira aho aba amuhe n'iminsi yo gushakisha aho ajya kuba babanze barangize ikibazo cya divorce kuno byari kugenda kuko uyu mugabo we mugura kimwanditseho nkuwe ko batari bakora divorce yakagombye kuba akimara kubona ko yasaka nawe yasinye ko kurangiza rubanza zina bazisinyeho bahagombye kuba baraje bakamuha amafaranga akajya gushaka inzabamo ku murongo wa telefone tuvugana n'umunyamabanga nshingwa bikorwa w'uyu murenge wa Gatsata Ndanga Patrice yadutangarije ko kino kibazo atari yakakimenye ngo ariko agiye kugikurikirana kikaba cyabasha guhabwa umurongo ntabyo nzi ngo turabikurikirana Mu gihe twakoraga iyi nkuru inzego z'umutekano zirimo polisi ndetse n'abanyerondo bari bakirimo kureba uko bahosha aya makimbirane hagati y'uyu mugore n'uyu mugabo ariko ukaba usanga rwabuze gica mu gihe itegeko riteganya ko umugore n'umugabo basezeranye mu buryo bwemewe n'amategeko iyo habayeho kubaho gatanya bagabanya imitungo 50% undi 50% ibi byabaragahoma munwa mu gihe uyu Tadeyo ashaka gufata icyemezo cyo gushushubikanya umugore we hakibazwa icyaba cyihishe inyuma yo kuba Tadeyo ashaka gusembereza umugore we ku manywa ya rukamba bikakuyobera ni inkuru ya Jeremy Iradukunda mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi ku bwa BTN TV mu mujyi wa Kigali
Aba baturage bavuga ko barembejwe n'abashumba b'inka dore ko bavuga ko baboneshereza imyaka yabo bagira ngo baravuze bakabitura kubahondagura akaba ariho bahera bashinza zimwe mu nzego z'ibanze kutabakurikirana dore ko bavuga ko na bamwe mu babahondagura usanga kenshi bakomeza kubidedembyaho. Je ni twaba umugisha Jean Marie Vianney dufite ikibazo cy'abashumba hano baragira mu myaka yacu kuko hafi ya gitari zigeze muri 10 zirenga twahinze imyumbati tugira ngo turebe ko izadutunga ariko ubu tufite inzara y'imyumbati baragiye misize nishize wajyayo bakagukubita n'umuntu iminsi baherutse gukubita umusirikare hano hirya abasanze baragiye mu myaka ye ibyo ngibyo nabyo birangirira nkaho ngaho bazicisha mu irembo ryanjye hagati aho nkubura zinjiramo nagira ni musubize inyuma ati ahubwo turakwica duguhotori noneho abo bashumba ujya gukura inka zirimo kukwangiriza imyaka ibigori cyangwa ibishyimbo cyangwa imyumbati ugasanga bafite inkoni z'imigushagusha atahubwo turakwica abo bashumba nago ngire ngo nitabere barerimo nago tuzi ibyabo kabisa kuko ubu kivuga ubwo rwose nta n'imivugano baba bafitanye nawe baragukubita inkoni zikakurembya nyine nko mu gihe gishize uwo musirikare bakubise baramukubise bamaze kumukubita baratoroka baragenda ariko atarashira n'ibyumweru bibiri baragaruka n'ubu barahari bari dedenge mu by'ukuri rero ugiye kureba ntabwo twavuga yuko ari bo babigiramo uruhare cyane ahubwo nk'ubuyobozi babona baragiye bakongera bakagaruka ntibabakurikirane usanga ari bo babagabiza abaturage nk'uko aborozi basabwa kororera mu mafamu yabo abatabishoboye bakororera mu ngo zabo aha niho aba baturage bahera basaba ko aba borozi babafasha bakareka gukomeza kuboneshereza mu myaka yabo turasaba ubuyobozi badufasha abo bantu be kutubangamira mu butaka bwacu usaba ubuyobozi kuturenganura kuko imyaka tuba twahinze ikoneshwa n'inka dushobora gutanga mu burezi bw'abana bakabona minevare yo kujya kwiga tukabasha kurya tukabasha gusagura n'isoko twe tukaba dusaba ngo umuntu niba bavuga ngo aragire mu ifamu ye cyangwa aragire mu nzu ye aragirire mu kiraro cye donc baduhaye agahenge tukiragirira natwe tukihingira imyaka yacu bakareka gutwanishereza no kudukubita bigeretse umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kabarore uruje ni konsore aya makuru y'uyu musirikare uherutse guhohoterwa n'abo bashumba avuga ko ari ukuri ndetse ko bayamenye nk'urwego rw'umurenge ariko agatangaza ko kuri ubu ngubu hari izindi nzego ziri kuyakurikirana ndetse avuga ko kuri iki kibazo cyo kuba abaturage boneshezwa nk'urwego rw'umurenge batari bakizi aribwo bakimenye avuga ko agiye kwegera izindi nzego bakagikurikirana asoza atanga ubutumwa kuri aba baturage ko mu gihe urwego rumwe rutabahaye serivisi bifuza ko bagomba kwegera urundi rwego rwisumbuye rukabafasha ikese ijyanye n'umusirikare n'urumvishe makuru bari urwego rwayashyikirijwe ntabwo twarayamenye turayaganira ariko urundi rwego rwayashyikirijwe rukurikirana ariko kese ijyanye n'uko abaturage boneshezwa bakabura aho baregera cyangwa ntibafashwe ikibazo cyabo gikemuka ntabyo twebwe ku rwego rw'umurenge byakatugezeho ariko no mu kanya narindi uhure n'abayobozi bakarenge ndabavugisha ndumva icyo nabwira abaturage ni uko ibibazo bahuye nabyo batabyihererana iyo ikibazo nyaba kigeze bakakigeza ku muyobozi ubegereye ntacyumve cyangwa ngo agikemure cyangwa ngo agihe agaciro icyo nababwira ni uko batagarukira aho ngaho bakomeza bakagera ku nzego zindi zisumbuye bakatugezaho amakuru ajyanye n'uko barenganywa n'abayobozi babegereye natwe tugahwitura abo bayobozi tukabagira inama kandi tukabafasha no gukemura ibibazo byabo aba bashumba abenshi usanga biganjemo abashaka amafaranga ndetse abandi ugasanga ari abana baba babyeyi banyiriza inka ndetse uretse kuba aba baturage babakubita bavuga ko banifashisha imbwa zabo bagendana bakazi bashumuriza kugira ngo barusheho kubatinya nk'uko babidutangarije ubwo twaganiraga nabo Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Gatsibo ni mu burasirazuba bw'u Rwanda.